mu ngabo zagomba guca muri iki gice by'umwihariko bamwe muri twe twari muri iki gice. Guhera rero kuva ahitwa ku Muvumba wahazi cyangwa Nyagatare y'ubu cyangwa Rukomo, kuko hose hari ingabo zaje muri iki gice, tukasabwa kubanza gukuraho Nyagatare, aricyo cyari ikirindiro gikomeye cyane cy'ingabo za Habyarimana, ndetse na Nsabimana wari warabaye umugaba w'ingabo niho yabanje kuyoboraho kugira ngo Nyagatare ivemo, abantu basunike baze bakuremo Gabiro, baze mu Karange ariho twaboneye jenoside bwa mbere, abantu bahiciwe b'Abatutsi kuri ruriya rusengero. Tuharenge tuze Kabarondo, Kigarama, kuza muri aya mayira ntabwo byari ibintu byoroshye. Iki gihugu abarokotse jenoside turiho tumeze gutya kubera inkotanyi. Inkotanyi rero nk'uko Kareba bivugaga ziracyari inkotanyi, ntabwo zaretse kuba inkotanyi. Turi kumwe nazo rero kandi hano nkaba nagira ngo sabe uhagarariye ingabo muri no division turimo aze atugezeho urugamba rwo guhagarika jenoside muri kano gace uko rwagenze. Afande, karibu. Kwa mushyitsi mukuru, banyakubahwa mwese muri aha, mwari mwarokotse, nabo twibuka uyu munsi imiryango yazimye, usibye ko ntemera ko yazimye, igihe cyose duhari ntabwo yaba yarazimye. Mu izina rya Minisitiri w'Ingabo mwari mwatumiye mwifuje kubana nawe, ubutumwa yarabubonye, ariko byahuriranye n'izindi nshingano antegeka kuza kuba ndi hano, usibye ko nagomba kuba mpari hari abadahari, kuko n'ubundi ni mu karere nshinzwe kugenzura. Urugamba rero rwo guhagarika jenoside n'amateka agendanye nabyo ni birebire, ariko uyu mugoroba twagize amahirwe ko turi kumwe n'abamenyi Dr. Bizimana, Mr. Tom Ndahiro, n'uyu mukobwa waduhaye ubuhamya hano, ngira ngo ni amateka akubiyemo byinshi. Jye nafashemo challenge gusa wenda mbere yuko njya mu kiganiro, niba Dr. Bizimana ashobora gufata umwanya, Ndahiro agafata umwanya agasoma akakubwira wanditse ibi, wavuze ibi, uko turabikeneye. Imyaka mugezemo, bakamaradi ibyo bavuga, abo tubona no kuvuga ngo muri mu myaka yandika. Dukeneye rero ubuhamya bwinshi bwanditse, kandi turashimira muhereye kuri gahunda mwafashe yo gutuma imiryango yazimye itazima nk'uko bivugika, abantu bagahora bayibuka, ngira ngo ni intangiriro nziza. Mu mateka rero yo guhagarika jenoside, ngira ngo u Rwanda dufite umwihariko, dufite byinshi twanyuzemo byadusigiye inkovu nyinshi, ariko dufite naho tuvoma kandi hafi, kuko twamateka yacu nubwo hashize imyaka 24 ni nkaho byabaye ejo bundi. Tugira amahirwe ko dufite Perezida wa Repubulika utekereza neza, udutekereza neza,
uri muri izo nkotanyi mwavuze mushimira tugifite n'uyu munsi twavomaho ku bumenyi umunsi ku wundi mu biganiro bitandukanye tukabona n'ayo mateka ahahera. Dufite rero impamvu nyinshi zadusabaga kugerageza kurokora abantu no guhagarika jenoside bishoboka. Dukurikije bya biganiro byose nahoze mvuga, abamuzeyi Nkubiri, Dr. Kanimba, Rector waruri hano mu kanya, ibyo bagiye bavuga za 59, 61, hafi buri myaka ibiri habaga genocide ikorerwa abatutsi. Ya 94 rero yo yasaga nkaho hari agahebuzo, ariko ziriya zindi zose isomo twakuragamo kereka iyo tuza ko turi abantu batiga, ariko nuko zose zagaragaye ko nta muntu n'umwe yigeze agerageza kurokora abo bantu bahoraga buri munsi bicwa buri myaka ingahe, buri myaka ibiri. Mbere ya 94 nagira ngo nibutse gusa nuko n'ubundi harabaye jenoside ku batutsi bo bakibirira, kuko intambara isa nkaho yari yatangiye. N'ubundi itangazo ryavuye muri RPF risaba Habyarimana guhagarika ibyo bintu, niba atabihagaritse ko aza guhanwa. Ntihashize imyaka myinshi abatutsi bo mu Kinigi na Bigogwe n'ubundi yaho ni muri 92 cyangwa na 3, mbere ya ntambara mujya mu mwiti ya Ruwiti, n'ubundi bagiye kwica abo bantu kandi bazira ubusa. N'ubundi itangazo riva muri FPR, Perezida wa Repubulika ari kwisonga avuga ati Habyarimana ndahagarika ibi bintu turaza kukwereka ko tutabyemera. Iyo ntambara rero yamamaye yiswe Ruwiti, nta nubwo ajyaga gufata Kigali cyangwa hehe, naho n'ibimenyetso birabyerekana. Turagenda n'ubundi tugera aho Gasana yayoboraga, burugumesitiri witwa Gasana wa Kinigi. Babonye ko bikaze, Habyarimana akubita amavi hasi ati rwose ndabyemeye, naho mwafashe sindi buhagere rwose. Aribyo byabyaye zone Tampa. 94 rero ibaye iryo joro indege ikimara guhanurwa n'abo bagenzi ba Habyarimana bahoze bavuga hano, babagosora n'abandi bavuze ko baje gutegura imperuka. N'ubundi perezida yatanze communication aravuga ati noneho ngabo za Loni, Romeo Dallaire n'abandi, ibyo bintu birahagarara cyangwa turaza tubyihagarikire. Ibyakurikiye yongera ngo umunsi wa itariki 7 kugira ngo twagereye hano za Nyarubuye n'ahandi, ngira ngo ayo ni amateka mwese benshi mwabayemo kereka abana, ariko byadusabye ingabo zari za RPF, ingabo za APR zivaho zari ziri hose ku mupaka, kubera yuko umugaba wacu ntabwo yifuje kwerekana ko ari iyo ntambara twari dushyize imbere cyane. Byari ukwerekana impamvu z'intambara no kugerageza kwereka abo banyarwanda ko tuje kubana neza, ariko bo babifatamo ibindi kuko ari gahunda bari barateguye guhera muri za 50 na kangahe. Kuba rero kuri hafi n'umupaka aho bitaga igihugu mu kindi, kuzakora urwo rugendo mu byiciro bitandukanye, amabwiriza twayahawe muri ubwo buryo. Ndahiro niko akunze kuba umunyamuryango, ariko ngira ngo nawe iyo aza ko yambaye uniform nk'iya bari general nkanjye avuga nk'ibyo mvuga uyu munsi, ko twari kumwe gutandukanya ingabo zari FPR n'abandahiro n'abandi ntabwo byari ibintu byakorohera buri muntu, kuko ushobora wese aho twari turi muri kiriya gice yazaga yihuta kugira ngo turebe ko twagira abo turokora. Amateka rero ni menshi nayasimbutse kubera igihe dufite,
ariko nabikoze mbigambiriye ku bwende kugira ngo mushaka ubwo bushakashatsi mwunganire ba dogita n'abandi ba muzeyi nkubiri ibyo bagiye bavuga hano. Nihute gusa mvuge ngo mu ngabo zagomba guca muri iki gice, by'umwihariko bamwe muri twe twari muri iki gice. Guhera rero kuva ahitwa ku Muvumba wahazi cyangwa Nyagatare y'ubu cyangwa Rukomo, kuko hose hari ingabo zaje muri iki gice, tukasabwa kubanza gukuraho Nyagatare aricyo cyari ikirindiro gikomeye cyane cy'ingabo za Habyarimana, ndetse na Nsabimana wari warabaye umugaba w'ingabo niho yabanje kuyoboraho kugira ngo Nyagatare ivemo, abantu basunike baze bakuremo Gabiro, baze mu Karange ariho twaboneye jenoside bwa mbere, abantu bahiciwe b'abatutsi kuri ruriya rusengero, tuharenge tuze Kabarondo, Kigarama. Kuza muri aya mayira ntabwo byari ibintu byoroshye, ariko ubwo izo ngabo zarwanaga muri icyo gice ni nako zahuranaga na ba Gatete bavuye za Murambi, nabo bashyizeho undi mutwe w'ingabo. Abantu batararenga Kayonza gusa mu buryo bwo kwibukiranya, habayeho gushaka gukomeza za Rwamagana ngo abantu bagerageze gufasha aba Kigali, ndavuga ingabo, mu buryo bwo guhagarika jenoside no kwerekana ko ariho abantu benshi bari bibasiwe bari. Abantu bageze ngira ngo nka za Musha, abazi muri biriya bice, twagiye kumva kandi intera hamwe n'izo ngabo zaje zaza na za Sake muri ibyo bice. Bisaba abantu kandi kongera gusubirayo, mu gihe abantu bari bihuse cyane kugera hano za Kigarama bataragera za Kibungo. Muri make icyari kirimo cyari ukuvuga ngo habagaho kugenda abantu bihuta, ariko muri uko kwihuta ukajya kumva izo ntera hamwe ba Gatete, ba Murambi n'abandi basubiye muri ibyo bice. Hakaza ihurizo rindi, ababitanzemo ubuhamya hano babivuze, kujya gushakisha abantu bamaze guhahamuka cyane, usaba kubabwira uti noneho turi inkotanyi ntabwo turi exfare, nyabuneka nimuvaho muri muzi. Naryo ryari ihurizo rindi ritari ryoroshye cyane, ariko navuga ngo by'amahirwe abantu bamaze kuza muri ibi bice, inyuma za Nasho, tumaze kurenga za Kigarama, aho hose mu bice bimwe bya za Rukumberi, twagize amahirwe yo kubona abana benshi bari barokotse, batwarwa n'icyo kintu cyo kuvuga ngo nibura nabo bagira abandi barokora, baraza turafatanya, nibura bagapfa kutucisha muri ayo mayira, kuko amayira twari tuzi ni make cyane, ku buryo bwo kugera ku bantu bose bitari gukunda. Kuva rero nkuko nabivuze Kayonza, kuzarinda tugenda tukabanza kugera Rusumo, Bwana Ndahiro yavuze, navuga ko ingabo zaciye muri iki gice nta hantu na hamwe zahagaze, kuko kwari ukurwana, bakarwana bajya imbere, baba bakiri imbere bakababwira kandi ko hari izindi ntera hamwe zivumbutse inyuma, iziva muri Bugesera, iziva muri zaciye za Rwabusoro zigomba kuza gutya, hakabaho kugenda badusubiza inyuma muri ubwo buryo. So kudusubiza inyuma byo kurwana ku rugamba kuko ntibari babishoboye, ariko byo kudusubiza inyuma bavuga bati tujye no kwicana ko akanaka warokotse, twamenye ko akiri iyo miryango ikiriyo. Urugamba rwo muri ibi bice navuga ko ruko rwagenze, sinabivuga ngo mbirangize, ariko noneho muri urwo rugamba rwo kubohora no gukiza abari bakibasiwe barokotse, nababwira ko bitahagaze
itariki enye guverinoma y'ubumwe yashyirwagaho kubera yuko urugamba rwo kubohora abari barokotse n'ubundi rwakomereje aho ingabo zari FPR zari ziri ku mupaka. Noneho tugeze ku Kivu, bona simbutse cyane ariko nari guhera hano hirya Rusumo, koko ingabo zageze hariya zasabaga abo baturanyi bacu hirya aha, tubabwira tuti dore Gatete ngo turamubona n'abantu bamaze guhekura u Rwanda ni mu baduhe. Baratubwira batoya bate hano ni igihugu kindi namwe muri ikindi. Ubwo rero bisaba gukomeza gucungira aho ngaho, kuko buri kigoroba habagaho kugerageza izo ntera hamwe zose zigerageza guca hano ku Kagera n'ahandi kugira ngo zize n'ubundi zitwicana abantu. Nuko kudutambara duto duto twakomeje aho ngaho. Ariko uretse naho ngaho ku mupaka niriya ku ruhande rw'u Burundi byari nkuko nguko, abantu bavaga iyo ngiyo n'ubundi bashaka kwica abashoboye kurokoka, by'umwihariko muri iyi ntara y'Iburasirazuba. Leta yaho ngaho nubwo yari ifitemo abantu nabo bashobora kwibasirwa, ariko gutinyuka ngira ngo guhangara intera hamwe ntabo byaboroheye. Byadusabye rero gukomeza dufunga ku mupaka, bikagenda gutyo bikagenda bihererekanya n'ingabo zari ku mupaka wa Kongo. Nuko byari bimeze, nubwo Ikivu ari kinini ari n'ikintu kitapfa kwambukwa, ariko ntibyabujije intera hamwe kugerageza kuva ku ijwi no kwiwawa, kuko kwiwawa bari barahashyize inkambi n'ubundi bashaka kuza kutwicana abantu muri za Kibuye, za Birambo, za hehe hose. Ibyo rero aribyo byaje kuvamo intambara noneho yo kujya kwigerezaho nk'uko babivugaga ko twatinyuka gutera Kongo ya Mobutu, irita u Rwanda inshuro 89 n'ibindi. N'ubundi rwari urwo rugamba rwo kuvuga ngo duhagarike abo bicanyi bakifuza kuza kutwicana abantu barokotse. Kubera rero ko kokamwa n'ivangura ryabo, ntabwo ngira ngo bumvaga abantu twarokoye hano tudafitanye isano, barangiza nk'uko babitekereza. Ubwo natwe wenda twarifuzagira ikindi gihe cyacu, ariko bumvaga ko ngira ngo abo tubarangije ntawe uzaduha amakuru y'abatutsi babayeho hano, akari cyo baharanira. Umuntu akava ku ijwi cyangwa akava ahandi hakuno mu baturanyi agacamo rwose, ukumva yagiye inyuma ahangaha bashaka umuryango wa kanaka kugira ngo uzime burundu, nk'abo twibuka uyu munsi. Kujya Kongo rero ya mbere byari muri ubwo buryo bwo muri rwa rugamba rwo kubohora no kwibohora no gutuma umuntu warokotse atongera kwicwa muri ubwo buryo. Nyuma ya Kongo ya mbere rero kugera muri Kongo, ngira ngo imibare yazo iyo tumaze kugeramo murayizi, kugera ejo bundi 2001 n'ubundi abo bantu bakoze ibyo basize bakoze hano by'ubwicanyi bwibasira abatutsi bari bakigerageza kubigerageza. 2001 nibwo basa nkaho bavuze bati ngira ngo uyu mugambi uranze. Bwa buyobozi bwiza rero navugaga burangajwe imbere nyakubahwa Perezida Paul Kagame ngo ntibuhagarara. N'ubundi tuvuga ko icyo ni ikiraka kidutegereje, haba hari umwe haba hariyo babiri hakurya y'imipaka aho hose. Twe tuvuga ko urwo rugamba turacyarufite n'ubwo rutatubuza kuba twikorera ibindi, ariko abakiri iyo ngiyo bagitekereza kuba baza hano twabona bo twitegura. Tugira Imana baza vuba, tugira ibyago ntibaza vuba, ariko ubwo murahari ba kamarade n'abazaba ari ba General Division Commander nkuko ndaha bakayirwana kugeza igihe bazumvira abo bantu ko dushobora kuba abanyarwanda kimwe kandi tuzabana muri iki gihugu, kuko twifuza kubabanira nicyo guverinoma y'ubumwe itwigisha. Navuga rero ko tugira amahirwe ko dufite umuyobozi mwiza uha agaciro ikiremwa muntu, ariko by'umwihariko abibasiwe. Nkuko twashoboye kurokora abatutsi bari bibasiwe ahangaha,
ni nako tubikora muri Sudani. Mwarabyumvishije, ntabwo umunyasudani yakuramutsa ngo muraho, ntabwo ururimi tuvuga ari rumwe, ariko perezida kubera ko gaciro aha ikiremwa muntu no kuvuga ati aba bantu bagiye kuzira ibyo abatutsi bo mu Rwanda bazize, yarategetse kandi turumvira tujya Sudani. Niyo mpamvu muzumva ingabo muri Central Africa nabo badusuje ntitwasubiza, ariko kubera ako gaciro baha ikiremwa muntu yaravuze ati nimugende, turagenda. Kandi nk'abanyarwanda murabyumva, binatandukanye no mu bindi bihugu ujya kumva ntibaniteguye kujya gutabara ibibazo byabaye, ariko bararwanira yuko ingabo zabo zagiye gutabara ahandi. Ariko twebwe kubera yuko ari amateka twanyuzemo, nta gihugu twakwifuriza ko kitakaza abantu nk'abo twatakaje ahangaha. Kubarokotse rero ge message nkunze gukomeza kuyitanga, ni nayo message y'ubuyobozi bukuru uyu munsi naje mpagarariye kuvuga. Uwarokotse azabaho, azitaba Imana igihe cy'undi munyarwanda wese yakwitabira Imana, ariko nta watekereza uyu munsi ngo yiharehare ngo yumve yashaka kumuvutsa ubuzima. Izo ngabo mwavuze zari FPR, ari nazo ngabo za RDF uyu munsi zirebera, ntabwo byakunda. Nta n'uwatekereza ko yatera cyangwa gushaka kuvutsa ubuzima warokotse avuye hanze y'igihugu, kuko ibyo byo murabizi no mugani, abitekereje nabi cyangwa akarota nabi, inzozi tuzirangiriza iyo ngiyo atarambuka umupaka. Ibyo nibyo twiyemeje. Avuga rero ngo mufite ukuri ko kubaho, mwiyubake, twubake igihugu cyacu twese twifuza kubamo mu gihe turiho, kandi dukomezanye. Hari bagenzi bacu bake bakigiramo ikintu cyihungabana, nkuko n'uyu munsi hari abo twumvishije, twavuga ati ibyo n'ubuzima nta wabihagarika. Ariko mu batubwira kenshi mu bishingira kuyahamuka, batubwira ko haba harimo n'ubwoba burenze. Ubwo bwoba rero nge nibwo navuga ko butagombye, kubera yuko niba twarashoboye kubarokora ntacyo dufite gituma duhangana n'abo bantu. Uyu munsi dufite byinshi rwose ku buryo dusaguriraho n'ubyifuza wese. Umutekano rero murawufite, ni nayo mpamvu tuwusagurira amahanga. Uri ahangaha ntakwiriye kugira ubwo bwoba burenze bwatuma yitekerezaho kongera ngo azapfe ejo bundi. Oya, nicyo dushinzwe. Havuga ngo dukomeze twiyubake, dukomeze tunashimire JRG kuri iki gitekerezo cyiza yagize. Ni umuhigo mwiza wo kwibuka iyo miryango tuvuga ko yazimye, ariko twe turavuga tuti nta nubwo yazimye kuko turiho. Mu rugamba rwa FPR mu myaka ine twamaze mu ishyamba by'ukuramwo bya bindi bifatika byacu twigiye dukora by'umwuga wa gisirikare. Sinavuga ko twarwanye n'umwaka wose, twari dufite intege nke, ariko zikoreshwa neza, zizi gukanda hakomeye hababaza. Twabakubita akanyafu gatoya bakatakamba bavuza induru kurusha abantu bose, bati nyaboneka nimuhagarare. Ngo tugahagarara amezi 6, 7, 5. Arusha rero yari n'abafite byinshi byiza, ariko kubera ubwo busambo nicyo kintu cya mbere babonaga ko ari ikibazo kiruta ibindi. Yari gutabara, ntabwo twahasigaga benshi muri twebwe. Ugomba kurwana ariko nikingira inyuma, ndetse nabo ngabo warokoye kugira ngo batongera bakabakwaka. Ubwo nibwo buryo bw'intambara twarwanaga n'izo nkora amaraso.
navuga ko twebwe biza kuba kurwana ni na exifare ingabo za Habyarimana ntabwo byari kuba ari ikiraka cy'umwanya munini yango iminsi 100 ntiyari kugera ariko kubera yuko twarwanaga n'ibyo byiciro byose kandi harimo nuko tutagomba kurwana nabo nkuko babyifuza kuko bari abaturage ariko bafite intwaro tugomba gushishoza cyane hakabaho kwiyoberanya kugira ngo nibura tubagereho bataramenya ko turi inkotanyi. Ibi byagiye bikora ni tactics nyinshi zikoreshwa abazi by'umutekano barabizi byatumye dushobora no kugera ku byo tugeraho. Ihurizo rero ryabaye nk'iryo bimuvandimwe wari umaze gutanga ubuhamya hano. Hari naho twashoboraga kugira abo turokora ariko kubera yuko abantu benshi ngira ngo batwumvaga mu mateka cyangwa bari barakandamijwe birenze ku buryo badashobora no kugira icyizere na rimwe kumva izo nkotanyi zava ku mupaka cyangwa ya centimetero kare bari barayihaye ngo nibagera urugero muri Bugesera ahangaha abari ahangaha bumve koko za nkotanyi zahageze nta wabarenganye bari bafite ibintu byinshi ku mutwe bituma batagira icyo cyizere mu buryo bwihuse. Hakabamo rero ibyo ngibyo yababwiye intambara zo guhamagara abantu mu rufunzo hano hirya hose ni ahantu tuzi rwose ni nkaho twahanyuze nimugoroba. Hakabaho nanone kongera gushakisha rimwe na rimwe abarokotse nawe ariko yarokotse ariko ubona atariho mukamubwira muteka tugwa abandi bantu 4-5 nibura mupfe kujya mu rufunzo nibumva ijwi ryawe bamwe bari buzi kandi koko ayo mayeri yarakoze. Ariko hakabamo n'ibindi bitari bitworoheye urugero kuko twibukira ahangaha muri za Bugesera natwe benshi niho twakoreye usanga amato yose bayajyanye cyangwa bayamenaguye bayasatoguye tugomba guca muri iyi migezi yose. Ariko icyo twishimira nuko nibura abo bashoboye kurokoka bararokotse kuko abandi bo ntibifuzaga ko n'umwe uzabara inkuru asigara nkuko abandi bagiye babivuga. Mu rindi hurizo ryagaragaye muri ubwo buryo bwo mu rugamba rwo guhagarika genocide nuko noneho amahanga bwa mbere yarabanje atererana u Rwanda ndetse bagera naho batera ubwoba Perezida wa Repubulika icyo gihe yari umugaba w'ingabo z'inkotanyi bamwe ati rwose ntupime kuva naho ngaho uri ariko ntibavuge n'ikiri gukorwa abo ati rwose munduhuye sinze ntago mahonda ariko nimutubwira icyo muri bukore muri bwa bupfu bwabo. Icyo bavuze cyari mu bimenyetso nuko ingabo zari za Loni yenjamwe zari zaraje guhaha ziri mu bihumbi byinshi barabanje barazigabanya hafi 80% zose bazuriza indege. Ikindi cyakurikiyeho kwari ukubona abanyamahanga bose babatwara bavuga ko batwara abene gihugu babo ubwo abene gihugu b'u Rwanda nyine bari basigara b'u Rwanda baratwara kugera naho batwara n'imbwa sinzi ko izo za sinema mujya muzibona ariko ibabaje uyu munsi baravuga ati rwose nta kuntu twari kubatwara ari abanyarwanda kandi ntawe nigeze mbona basaka yewe babagira neza cyane n'umwana w'uruhinja yari kumushyira mu gakapu nibura akazamubonera iyo ariko ibyo ntabyo bari bafite kuko icyabo n'abene gihugu iby'abanyarwanda biza nyuma. Umunyarwanda rero umurengezi wa twese nta wundi n'ubundi ikiraka cyari gisigaye kuri Perezida wa Repubulika n'ingabo yarayoboye. Mu bindi bibazo twahuraga nabyo byo guhagarika genocide bitatworoheye tujya tugira amahirwe rimwe na rimwe n'abandi bihita amahirwe cyangwa ibyago Kinyarwanda cyashye kigorana. Aba bajya birega noneho babohotse bakavuga rimwe na rimwe barabivuga ariko twe twabinyuragamo twarabibonaga gushishikariza abantu kwica bababwira bati mwice
murya inka ya kanaka, ndetse bagatangira no kwirwanira bataranamwica ko umwe ari uri buyi ntabari no kwitunga uri buyirye. Umwijima, imitima, impyiko, kuko ni ibintu batigeze banarya, ngira ngo bari bakeneye cyane. Bakumva rero bagomba kurya itungo ry'umuntu yoroye bakabikorera icyo. Kugira rero muzahagarika ibintu bingana bityo, ibyo nabaye muri iyi minsi ntitujya tumenya ko tubyita niba ari ibyago cyangwa niba ari amahirwe. Ako rwose njye ntabwo nicanye, ariko narariye, barasahuye. Nta kwica kurenze kuriya, ariko niko nyine dufite leta nziza. Ariko no kumva agaciro gato bari bafite nyine, kumva ko wakwica umuntu kubera yuko ugomba kurya umwijima utigeze urya mu myaka 20 w'inka cyangwa w'iki, birakwereka uko bari babaye. Nabo ntibari babayeho neza, bari barapfuye bahagaze. Irindi hurizo twahuye naryo noneho ni iry'abatabazi cyangwa ya guverinoma yitaga y'abatabazi, abayatabaraga sinabamenya neza. Bo ikintu cyihutiye ntabwo ari guhagarika jenoside, ntibabibonaga ko abatutsi bari mu kwicwa, kubera yuko nyiramura nabizi basindi ku bwabo. Nigeze gukoreraho mu majyepfo na perezida wa Ibuka twarabanaga aho ngaho nyuma ya jenoside. Batubwira uko witwa Sindi ku bwabo yabwiye abantu baho bicyari Butarati mwabaye bandi bindebe, kuko bamubeshye bamugize perezida, bari baranabibimye imyaka myinshi. Babaho ubu perezida buri mu ikamyo bugenda, ariko ntiyabibona nibura ngo nasimbukemo. Abatabazi rero icyo bavugaga cyambere, bavugaga bisihinga cyane bati ni Arusha ari tuyumva. Ikibazo nta nubwo ikibazo cyari Arusha, ikibazo cyari abatutsi bibasiwe bari mu kwicwa mu myaka ibyiciro byose. Ariko kubera iyo nda nini bo ikihutirwaga iyo guverinoma yabo navuze biyisa abatabazi, yari yo kuvuga gusa ko batemera aya masezerano ya Arusha, nkaho ariyo yateje ibibazo. Kandi nyamara yari ari mu bisubizo byinshi, kubera yuko mu rugamba rwa FPR mu myaka 4 twamaze mu ishyamba byukuramwo bya bindi bifatika byacu twigiye dukora by'umwuga wa gisirikare. Sinavuga ko twarwanye n'umwaka wose, twari dufite intege nke, ariko zikoreshwa neza, zizi gukanda hakomeye hababaza. Twabakubita akanyafu gatoya bakatakamba bavuze induru kurusha abantu bose, bati nyaboneka nimuhagarare, ngo tugahagarara amezi 6, 7, 5. Arusha rero yari n'abafite byinshi byiza, ariko kubera ubwo busambo nicyo kintu cya mbere babonaga ko ari ikibazo kiruta ibindi. Hanyuma muri indi hurizo noneho byari guhangana nabo ngabo twari twanesheje kuva ku munsi wa mbere itariki ya mbere ka Gitumba ukwezi kukwakira muri 19. Nabo bari baraho byabagoye, bamwe bayoborwa n'abaturage. Intera hamwe ikaza kari yobora umufisi mukuru cyangwa abasirikare baraho, yayo ngo urwane urugamba rumeze gutyo n'abantu bameze gutyo, ntabwo bari ibintu byoroshye. Kuko nabo ubwo twabashyiraga mu cyiciro cy'abaturage b'intera hamwe nyine ingenzi zabo barwanaga nazo. Hanyuma cyari gikomeye kurusha ibindi, ko nari nabivuze, nukumva tugomba no kubahagarika ngo bahamwe uko bikwiye, bagahita babashyiriraho zone turukwazi. Nababwiye uko twavuye kuri centimetero kare twihuta cyane, turenga aho hose ibyo nahoze mvuga by'inzitizi. Mu by'ukuri muri ya minsi 100 abavuye mu Mutara bari bamaze kugera za Kirinda. Abazi mu majye mu burengerazuba barahazi Kirinda ni Karongi y'ubu ngubu. Babonye ko umuvuduko uri gutuma abo bantu nyango bagwa mu Kivu, ubwo bashyizeho iyo zone turukwazi kugira ngo babanze bashire impumu. Nibyo rero nigeze kuvuga, ni sinzi ko na jenoside twabango yarahagaze mu minsi 100, nibyo yarahagaze hafi ya hose. Ariko icyagaragaye nuko bamaze gushyiraho zone turukwazi, twatangiye kubona
izo nterahamwe kandi ziva muri izo nkambi bari bashyizeho zabo bashyiriweho, bongera kugenda bacamo bakajya gushakisha kanaka na kanaka warokotse. Ariko byose ntibyahagarikaga umuvuduko wa FPR Inkotanyi, ntabwo byahagarikaga igitekerezo, kuko twarabatse tuti n'ubundi twaguye iyo dupfira ubusa nk'impunzi, ibindi bihugu twahungiyemo biturwanira hejuru, ubu turapfira ukuri kuko turi iwacu mu Rwanda. Nta muntu washoboraga rwose no kuvuga ngo bigenze bite wenda ngo asiganye undi, kuko byari uburyo bwawe kuvuga uti ndakora igishoboka kugira ngo nibura ndokore n'umwe cyangwa babiri. Navuze rero ibireba mu byaduhagarikaga byatumaga tutihuta uko bikwiye, ariko sinabura no kuvuga n'abaturanyi bamwe ko batanatubereye neza, ariko harimo n'impunzi z'abarundi cyane muri Bugesera aho byabaye bibi, hano hirya za Nemba, hirya za Kamabuye hari inkambi ihoraho, abo nabo twaje tubasanga muri ibyo bice. Tugomba kubabwira ati iyi ntambara rwose si yanyu, sinzi ko tunayita intambara, tubabwira ko gukora genocide bitari ibyabo kuko aba ni Abanyarwanda, kandi tubabwira twiyoroheje kugira ngo tudateza ibyago byinshi. Nuko rero urugamba rwo kwibohora no guhagarika genocide uko rwakozwe mu minsi 100, tukavuga gusa ngo icyo dukuramo n'iki, nuko amasomo tw'iminsi 100 turiga tugafata, ntabwo twakwemera ko batwambura umuntu mu buryo bwacu bushoboka. Niko twatojwe n'umuryango FPR Inkotanyi, niko twatojwe n'umugaba w'ikirenga w'ingabo, gutabara aho biri ngombwa, biri mu nshingano. Niyo mpamvu muzumva bababwira tutaranisuganya birengeje, kubera yuko abo bantu bari basize bahekuye u Rwanda, n'ubundi ntabwo bari kure, bari hakurya y'Ikivu muri Zaire ya kera, iri turwanisho 89, ariko umugabo w'ingabo yaravuze ati nimugende. Abo bantu bahitamo kuva ku Ijwi, bagahitamo kuva za Bukavu na Goma, bakaza kutwicira Abanyarwanda. Muhagarike ubwo busazi barimo, abashoboka mu bacyure ku ngufu, abadakunda nibura bavaho ngaho bajye kure yahatuma Abanyarwanda bagira umutekano. Twagiyeyo muri izo ngufu dufite, tubaye tubyina intsinzi, ariko tutaramara umwaka umwe tuvuyeyo, dukuyeho umuntu witwa Mobutu. N'ubundi abantu bafite ibitekerezo nk'ibyo byo kwicana ntabwo bajya batekereza mu cyerekezo kimwe. Wari umusimbuye yongeye kurebera muri iyo ndorerwamo yo gukora genocide kuyikomeza, nanone biba ngombwa ko dusubirayo. Noneho duhura n'ibihugu birenga 11 icyarimwe, byose bikombereye u Rwanda, kandi imvugo iguma ari iyo ngiyo. Abatutsi barenze u Rwanda, noneho bajya mu bihugu byose. Ariko sinjyana nabyinubira kuko umuntu ufite intege yose nuko bamwita. Abanyamurenge bahohoteye b'Abakongomani ariko bafite inkomoko y'inaha babita Abatutsi n'Abahehe, bakaba ko ngo abantu bashaka ku Afurika kuyigira y'aborozi, ariko atari nacyo kigambiriwe, aribyo babikora gusa bagambiriye kwica. Nanone bangomba ko dusubirayo nko nabivuze. Ibyo rero byose bitanga amasomo, ariko bigatanga n'icyizere ku bashoboye kurokoka. Niba dushobora gukora ibyo ngibyo tukemera tukitanga bingana bityo, kandi tubikorana noneho n'urubyiruko rwacu rwakuze. Uyu muvandimwe warura aha ngaha babwira ubuhamya bwe, urugamba yatangiye kurwana afite imyaka 8. Uyu niyo utamuha imbunda yakwirukansa bijya bigabo 10, kuko ni Inkotanyi, biri mu maraso. Ntabwo rero bigombera imbunda, kuko niyo tugiye nta n'imbunda nyinshi dutwara nkeya gusa zitwereka icyerekezo, izindi twazikura iyo ngiyo baba bazifite, bakazitwihera tukagaruka.
muri urwo rugamba rero rwo gutuma nta muntu wapfa azira uko yavutse uko yaremwe, twibuka abacu tuhababere nk'uko ari igihango kuri twese, kandi aya mateka asharira adusigire icyizere cyo kubaho. Ubu turiho ni nacyo leta igambiriye, kandi ku banyarwanda b'ibyiciro byose kugira ngo baturere neza. Twe twemera ko abariya bari barahemutse cyangwa bakoreshejwe nabi urubyiruko by'umwihariko, kuko ubutumwa bureba urubyiruko. Umuryango wa FPR cyangwa guverinoma y'ubumwe igeze muri leta, babwiye izo ntambara zindi twarwanye Kongo ya mbere n'iya kabiri ndetse n'iy'abacengezi mu majyaruguru, abantu bakoreshejwe rwa rubyiruko rw'u Rwanda rwose rushyire mu byiciro ushaka, ariko by'amoko sinyakunda kubivuga, ariko bari bafite amazina bihaye, abaresista, urukemba, iki, abo bose nibo twari kumwe nabo turwana n'ibyo bihugu bindi. Ni ukuvuga rero ngo urubyiruko warukoresheje neza ushobora kugukorera byiza, kuko u Rwanda nuko rwamye. U Rwanda rwo mu kinyejana cya 12 kuzamura, abakurambere bacu babaga bagabye ibitero bajya kwagura u Rwanda ngo rurengaho uko rungana uyu munsi, bajyanaga ibyiciro byose by'abanyarwanda batavanguye. Tugira ibyago rero zo kuyoborwa n'abo bandi, nako zo gutegekwa n'abo bayoboraga, tugusha ishyano. Ntibikabe ukundi, dukomeze duharanire kubaho. Ndabashimiye.